This is the coronavirus. What would happen? Ese bigenda gute iyo wanduye kintu cyorezo cya coronavirus? Ese ni gute kigira ingaruka ku mubiri wawe? Umva amagambo. Ese wakora iki uramutse wanduye kintu cyorezo? Ese ufite ya mahirwe yo kuba wakirokoka? Reka batubwire. And here's what would happen. Ati iki nicyo kiba iyo umaze kwandura coronavirus. The coronavirus cyangwa se yitwa COVID-19 ikomoka mu nyamaswa zo mu gasozi. Iyi coronavirus ikunze gukwirakwira hano n'ibinyuze muri twa ducandwe duto duto dusohoka iyo umuntu yitsamuye cyangwa se agakorora, hanyuma utwo ducandwe tukugezeho cyangwa se umuntu mwegeranye iyo tukugeza guhumekeho urandura, ndetse ngo ishobora kuba coronavirus yaba no ku bintu dukoraho umuntu yakoze uyanduye, aho wakoze ukikora nko mu kanwa cyangwa se mu maso no mazuru wabasha kwandura cyangwa se ubwawe ukayiyanduza. Ese byagenda gutera uwanduye coronavirus iyo umaze kuyandura? Hari amahirwe menshi ko nta kintu na kimwe ubanza kumva ako kanya iyo ukiyandura, byibura bishobora gutwara iminsi ibiri cyangwa se ibyumweru bibiri nta kimenyetso na kimwe urabona ko wanduye coronavirus. Bisobanuye ko ubayeho ubuzima nk'uko wari usanzwe ubayeho, ariko iyo witsamuye cyangwa se ugakorora haba hari amahirwe ko ushobora kwanduza abandi bantu utabizi. Ese bigenda gute noneho iyo utangiye guhura n'ibimenyetso bigaragaza ko uyirwaye? Ku bantu batandukanye bigenda nabyo biza ibimenyetso mu buryo butandukanye, ariko ubushyuhe bw'umubiri burazamuka, ubwo ni umubiri uri kugerageza kurwanya iyo virusi. Bisobanuye kubanza ukagira umuriro, ugatitira, ukabira icyuya. Ibimenyetso bishobora kuba byamara nk'iminsi ibiri nubibona. Byaba byiza wifungiranye ahantu wenyine nko mu rugo, ukaba wenda ufite nk'ibiryo byo kurya kugira ngo udasohoka ukajya mu bantu, wakumva nanone urambiye kwifungirana mu nzu ukaba wareba nk'udufilime dusobanuye n'urugero cyangwa se ugasinzira. Ibyo iyo uri kubikora usinziriye umubiri wawe uri gukora cyane kugerageza ngo urebe ko wakwivura. Ushobora gutekereza ko wakizere rumeze neza, ariko iyo virusi mu bihanga ibiri kwinjiramo nanone rimwe na rimwe, icyo gihe ngo usanga bikugoye guhumeka mu bihaha, hatangira kuzamo noneho amatembabuzi atuma ushaka gukorora guhumeka bikakugora, mu gituza hakakurya. Iyo bikomeje kuba bibi haba hari n'amahirwe yuko utangira kuruka. Ikirenze byose utangira gucika intege, ukumva urananiwe no kugenda bikanga. Ibihaha byawe bishobora kugenda bikarushaho kuremba. Bamwe mu barwayi barwaye coronavirus bagiye barwariramo ibihaha burundu cyangwa se bakageraho n'ibisebe, ariko haracyari byinshi tutaramenya kuri iyi virusi. Bimwe mu bice nanone by'umubiri bishobora kwandura. Rimwe na rimwe abarwayi bagaragaje ko bamwe muri bo bagiye banarwariraho umwijima. Ibimenyetso nubibona wakwihutira kujya kwa muganga. Nugera kwa muganga bazagushyira ahantu ha wenyine mu kato kugira ngo utanduze abandi bantu. Abaganga nabo ntabwo bahita bagusezeranya ko bagiye kukuvura ngo uyikire, kuko urukingo rwa coronavirus duteganya ko byibura tuzarubona nka nyuma y'umwaka, ariko abaganga byibura bagufasha kumva umeze neza, baguha nk'ibinini bigabanya uburibwe, amaserumu n'ibindi bagufasha, umubiri wawe ubwawe ushobora kugera ukabasha kwivura coronavirus. Ariko akenshi ni cya gihe uba usanzwe uri na muzima mu mubiri wawe nta kindi kibazo wari ufite utararwara coronavirus, ariko iyo usanzwe hari umuntu n'ubundi mu mubiri utameze neza hari igihe coronavirus yatuma unapfa. Ariko nanone hari abarwayi baba basanzwe barwaye nka kanseri cyangwa diyabete, iyo urwaye coronavirus hari amahirwe menshi yuko ushobora kuhita upfa. Ese rero bigenda gute iyo urwaye coronavirus? Ntabwo bisobanuye ko ugiye kuhita upfa. Icyo ukwiye gukora ni ukwicunga kugira ngo utanduze abandi bantu, cyane cyane nk'abantu bari mu zabukuru cyangwa se abandi bantu bari basanzwe bifite ubundi burwayi mu mubiri. Ni benshi bagiye barwara coronavirus bakayirokoka nta n'ikindi kintu cyabaye. Ni gute ikintu nk'iki ngiki rero wagikumira kugira ngo ubundi utandura? Ni ibintu byoroshye, oga ibiganza byawe buri kanya. Ushobora kubona ari ibintu byoroshye, ariko nibwo buryo bwa mbere bwo kwirinda coronavirus. Niba utabona ahantu ukaraba, shaka nanone hand sanitizer, ariko urebe ya yindi ifite arukoro iri kuri porusantaje yo hejuru yagufasha kwica mikorobe, ndetse witondere uburyo ki ukwirakwizamo aho ukora. Rimwe na rimwe nko gukora ahantu ubonye ukaza wikora mu kanwa, wari uri kumwe n'abantu mu modoka ukaza cyangwa mu bantu benshi ukaza wikora mu bice by'isura utarakaraba intoki. Ubushakashatsi bugaragaza ko coronavirus ikomeza kugenda ihindagurika bikavanga abaganga nanone, kuko ni byinshi bagenda bayibonaho bishyashya batari bazi. Ese reka twibaze byagenda gute isi yose yanduye coronavirus? Mbega hakaza icyorezo isi yose ikandura?
byagenda gute reka ibyo tubibikire agasobanuye ku butaha ubwo tuzaba turi kureba byagenda gute nk'isi yose iramutse yanduye coronavirus ariko imana ibiturinde ni ibintu byoroshye mukomeze kwirinda mukurikiza izo nama nababwiraga yari roke nk'ibisanzwe bamuzi ni bamugereranya abamumenye ntibamushidikanyaho ciao ciao.